Mommy, you pretended as if you love her. Hano we, inna lillahi, ni bombe atomique, ni bombe citron, ibiki bibaye? What wagwan, man? And shit fata siko yari ipfuye wane. Siko hambonerara. We musaza. Ifite vipi zawe, man? We broski, we urambaza iki we? Fucking. Ne. Iki Hari cyari kizanye ari umva ariko. Ikiri kuwindekura we, indariyani yanjye utabanga vipi wewe kama? Ako siyo ntaza gukoresha iriya trick yo kugusohora muri wese nkoresheje bombe hejuru y'ibati, byari ntabwo ari kuvamo rwose, ndabizi. What the fuck, man? Yikwitete. Ndakuzi utinda muri wese, niyo mpamvu nabigenje kuriya. Man, ni wowe ukoze biriya bintu, man. Ushaka gukunda man, untura umutima, man. Ninjye mbikoze nyine yose, njyewe nari kugushaka, sibyo? Baza nyine wumve. Iki si mugingo, man. Uzi ko umutima wanjye ngutwaye mu ntoki, man? Ubu nta mutima mfite, nta n'ibihaha, byose byatakaye, man. Ntabwo bibaho byange. Man, uzi ko ntubyo bwamene, man. Umva nyine cyari kinzanye, umva ariko nkubwire nyine cyari kinzanye. Iki se? Ngaho isanyura tumve. Tugende nkubwire. Iki se? Umbwira iki, man? Tugende nyine nkubwira. Umbwira iki se? Banza ndaburaho kayimana, intambwe zo kabiri zawe, man. Umva ndagaswinginzira, njyewe ni ibintu ngiye kukubaza bikeya. Tugende. Mbwira aho bigiye rero. Tugende nkubwira. Mbwiraho ibintu bibiri. Tugende nyine nkubwira. Ye, ntabwo narenga muzabazi. Inna lillahi la bikumila ilahi rahini rafiki la baringa kashati ina virabana la ilahi za ntabwo wandenza ngiye icyuma cyasagutse ku ngorofani z'umukoroni. Iyo sisiteme ibiri ntabwo igikora kwanjye. Tugende nkubwira nyine. Kambwirwa inkuru mbi wavuze ngo ntabwo ndenga. Turashize none. Mbwira. Ntari ubwo wanze kuharira, ntayo urabona ukuntu bimeze. Muzehe, ndakwiginze, kora uko ushoboye umfashe, kuko ikibazo ndimo niwe wenyine nzi ko wagikemura kandi niwe nizeye pe. Urabona ninjye uba wisuzuguriye mu bantu bose bari kuri iyi si, ukabona ko ari njye waza kwijandika muri ibyo bigora byawe, mwana, by'ibibazo, mwana. Ariko mwagiye muha agaciro umuntu. Urareba ugasanga ari njye musobanuzi w'ibiproblème byawe ufite wowe. Ntabwo ari ibyo, yewe nuko ariwe avuga ati reka mwiyamaze ndebe ko yamfasha. Yose se umuvandimwe mwese wetu? Sha, ntabwo ndi umuvandimwe wawe. Urabona ndashaje, ndi mu za butoya, nako mu za buzehe, uracyari mutoya. None ngo njye urashaka kunshyira muri ibyo bigora byawe by'ibishu. Iyo turi ku gacuma se kutambwira ngo ndi mutoya cyangwa uri musaza? Bacumita umwamba gupima zose. Sinabona usomaho nanjye nsomaho. Aho ngaho tuba turi kujyana. Fasha rero. Ariko warasaze, mwana. Reba ukuntu bimeze. Ngaho Jewe. ndabura. Mu gitondo nyine nazindukiye mu rugo, ubu hano tumaze kunywa agacyayi nyine kageze hano ku mutima, avuga ati kambe nganira n'umugore. Umugore rero turakinye, sinzi ukuntu muri akabogisi k'izuru. What? Mbona aragaramye. Wamugwa wese? Oya. Nyine twari turi gukina. Ndamwishe nyine. Wakati safereke banga kashira balabala. Namwishe da. Wowe si umuntu. Namwishe ariko ntabwo nabishaka, twari Wishe turi umugore gukina. wawe? Twari turi gukina. Oya, subiramo neza iyo. Nyine yapfuye, namukubise akantu k'akagumi turi gukina. Nyine nibyo nakubwiraga, njye nakubwiraga ko yapfuye neza 100% amvire, ndabizi neza 100% ko yapfuye. Petit, petit, shyiraho nkwereke. Nicyo kintu. Shyiraho nkwereke ariko mujyemo abantu b'abagabo, mujyemo abantu b'abagabo sha. Mbese ni ikiro mu zuru? Shyiraho ngewe uranze ashyira, shyiraho. Shyira bisa aho ngaho ariko. Man, shyiraho, man, shyiraho, man. Ngenda hamagara RIB. Ngiye guhamagara kangahe? Rimwe. Ese si gahunda se uhamagarira iki? Gusa iki gisazara. Ahubwo nzanye urugi sha, reka nze mpamagare. Mbese ubu uri guhamagara iki? Kandi nawe rero nzagutakariza icyizere pe. Ya, icyizere cy'iki? Ariko sha, zeru kangahe? Mva nyine nkubwire. Wowe bahamagara. Wowe urisha umuntu ukumva ko nabiceceka. Nasi sinzi kuko ntabishakaga. Aho uzi ko ndi umuyobozi? Nkorera FBI we. Ukorera hehe? Ikigo cy'ubutasi. None uraza kumbwira ngo wishe umuntu ukumva ko biri Nyine wibahamagara wowe, tubireke. Tuganire ibyo turi bugikemure. Wenda wasanga ari na muzima, yazutse, kuko mbonye aguye hasi. Guhamagara aho uri imbunda imuhamagara, ahubwo ni bitari gukomekara. Umva nyine nkubwire. Nta batiri irimo, nta dinamo, nta telefone yanjye, nta dinamo irimo sha. Mana ishimwe, ubundi si wari ugiye guhamagarira? Nshatse nashyiramo ikinoma, ariko nkatsa njye mfite magie we, petit yangu. Muziva muri burage mwana, njyewe mbwira ukuntu uri bumfashe cyangwa se njye gushakira abandi. Rero nkubwire, sibyo? Umuntu waje kukugisha inama, genda umubage umurye. Aho nyumvire. Sibajya kumurya se? Nkuko uvuye muri wese, uvuye kumya ubwonko, ubwonko butaye muri wese. Sinakubwiye ko umutima n'ibihaha byasigayemo se? Muze nari nkwizeye, ariko ubu ngubu icyizere nari mufitiye kiramanutse, kigeze kuri 25%. Rero reka nkubwire bwa nyuma, bwa nyuma, bwa nyuma, wakoze igikorwa kucyishimira sha, ndagira ngo ma peace shakira y'imasha peace mu rupfu. Ntuzi ko nta bwenge ugira we? Nta nubwo cyikanga kimwe cyishishanye se, cyicishanye cyica umugore wacyo sha, ugishimisha ugira ibyishimo kikamu wabuzwa n'iki? Nakubwiye ko ntabishakaga nanjye. Reka nkubwire rero, ibikira njya gucukura icyobo tumuhamba. Aho nyumvire. Icyo cyobo turamuhambamo metero zingahe? Ebyiri, uraba 85,000. Mirongo ingahe? 45 tumuhamba. Urabacukurishije imashini se? Gacukurishije itiyo. Ni ibiceri 800. Igihe ubikore nk'umuvandimwe umfashe. Gatekerwe hejuru. Mva mubwire. Ese hari ahantu kuko nko gucukura mu ifumbire? Ndakomeretse, ndakomeretse. Wa mugore wawe ko yajyaga mpa, yajyaga, ntabwo najyaga kugura ibintu, najyaga murongora uko nshatse. Wowe ki? Nkakora imibonano. Ubu ki muze? Yararyoshye ameze neza. Inde? None ngo yapfuye. Uzi ko aribwo mbyibutse? Wajyaga undongora umugore? Umugore wanjye, indaya yanjye kuko umugore yanjye. Nese kamubaze, ubu si nkwifatiye? Oya, ubu ntufashwe. Nshashwe mwica se? Njye ko yajyagamo abiri aho ngaho nyine, yari inshoreke yanjye. Wajyaga undongorera umugore. Umva, uriya yari job yanjye, yari job yanjye. Akuye ubu numaze kuba ikibari rero, wowe wibagiwe gahunda twari dufitanye, none ukumwe n'iriri imbere ubu si wowe nibyanwa ubu ntabwo ubu sinaguhamye ko singufashe. Aho petit frère, petit frère, tufiki wowe. Ubu ntabwo ari wowe, ntabwo ari ubu nirije mu buganiro iki nacyo ryagufasha iki? Urumva ukuntu bigenze, ukuntu bigenze. Wowe urabona, ndabona ntabwo ngufasha. Ako se nagiye uwisha umuntu, none utangiye kunzanaho rero. Yewe, ntabwo nishe umuntu, njye n'imitwe nagutetse. Iri saza niri saza njye na pepe naryo nyinshi, ntacyo twavuga n'ubu ndagufite, ntacyo bumbwira. Umva. Ako se. Umva reka nkubwire wowe, iki ngiki urabona mbuze n'ukuntu nabica, ariko wowe icyo nzi cyo turamwica uyu nguyu. Ni ikihe kibazo? Imitwe, njye mutetse imitwe, sibyo? Amubwiye uti umugore wanjye twari turi gukina ndamwishe, noneho kirangije kivamo ibigambo byose, kibwira ngo umugore wawe ngo niki niki, ngo twarahoranye, kijya kindongorera umugore, ibintu byose kirabimbwiye neza neza, numva nkubiswe n'inkuba, ako none nkabikeka. Ako reka mbabwire. Reka rero. Koroshya ibintu. Njye reka mubwire, njye Reka nakubeshaga ku izina ry'Imana yo mu ijuru, ndagatwika Bibiliya y'Imana Ugeze impyiko. n'umusaraba ngurenge, ntabwo nigeze murangwa. Izi mpyiko zawe ubu nazibyoroga. Nkajya nsibye. Utabyumva umusumari ari kutabona Yesu, njyewe urambamisha imisumari. Ntabwo ngo wigeze ngo ugire Mwambabariye, mwambabariye. Ngo ntabwo ngo wigeze ugira ute? Njye ntabwo nigeze mudumira kure. Ako. Israel. Ako. Ubundi iki ngiki wakira Ubu ibitekerezo bitabemo hano.